Showadiru, umusaza rukukuri wanze gushaka kandi wihirira utwana duto, avuga ngo gushaka si ibyacu. Amazina yanjye banyita Papa Sava cyangwa se Garasiyani. Mva ku kazi naniwe mfite umunaniro mwinshi, bitewe n'akazi mba niriwemo kaba katumye ngira umunaniro mwinshi cyane. Iyo ngeze mu rugo nta kindi mba nshaka gukora ni ukuryama gusa. Mfite abashuti banjye babiri nizera kandi nkunda. Iteka n'iteka buri munsi ninjira mu nzu nkasiga ntakinzi, ariko kubera ko mba nizeye inshuti zanjye ziba ziri bumfashe, bitewe n'umunaniro mwinshi mba mfite, yewe no kurya mu buriri byananiye. Ariko inshuti zanjye ebyiri zinyitaho, zikandyamisha neza, zikankuramo amasogisi, ni nkaho ari abagore banjye. Gusa ibitotsi nkunda kurwara si gusa kuko ndyama icyumweru, niyo wanzunguza ukanyeganyeza ntago nakanguka. Gusa bashuti banjye bagira umujinya kubera ko mba nabananije cyane. Iyo babonye kuryama mu buriri byanze bahitamo kunyorosa nkaryama mu ntebe. Ndi ingaragu sindashaka. Umunsi umwe bagenzi banjye bankoreye agashya kubera ko nari nabarembeje cyane, bafashe umwanzuro wo kunzingazinga mu kirangiti banjugunya hanze, byibura ngo barebe ko nakanguka. Gusa ntago babikoranye ubugome kuko nahise ndota. Narose inzozi ndi mu cyari wacu, ndimo ndagira ihene. Hari mushuti wanjye wa gatatu, kubera akazi ko nkunda kurwara indwara y'inyota, abari hafi agahita mfungurira agafanta, kandi ako gafanta iyo bagafunguye mpita nkanguka meze nk'akana gashaka konka ibere. Narangiza nkareba nk'akana gashaka konka, ngaho mu mpereza ibere ryanjye niyo nkiri. Iyo nyimara gusoma kuri fanta mpita nibuka gushaka, manza gushaka ari byiza we. Ayiwe, nongera kugushimira wowe urukumva bihanze kabiri, guhaye ikaze ku kiganiro mpamvu ngiye kukugezaho. Komeza kudutera inkunga ukanakurikira ijambo ryanditseho subscribe, yewe nihaza n'akazogira ugakandi. Uyu mugabo muramuzi, bamwita Papa Sava, bamwita Seburikoko, Garasiyani n'andi mazina menshi. Avugira inka, akora ibintu byinshi bitandukanye. Cyakubwira ko akodesha kadasiteri irimo imiryango 6, ariko akaba yibamo wenyine n'umukozi gusa. Ushobora kwibaza ngo ibi bibaho? Niko biri. Seburikoko uzwi ku izina Garasiyani ntajya abana n'undi muntu, nta mugore agira, ni ingaragu, yewe ngo n'ibyo ngabya byitekera. Benshi bakomeje kwibaza niba uyu mugabo agira umugore, ariko yahisha umwana we, yewe amuhisha kure kugira atazagira umuntu umumenye. Agira ubwoba ko haramutse umwana we ngamenyekanye gashobora kuba abafana bamukunda bagabanyuka kumukunda, yewe ngo bamwe bakanamuvaho nk'uko abandi bagaragaza abana babo bagahita bitwa abagabo. Seburikoko Garasiyani mu buzima bwe bwa buri munsi yikunda kwirira ibiryo byoroheje cyane cyane nk'ibirayi, imvange, kuko abikunda cyane. Mu buzima bwe bwa buri munsi yinywera fanta, ariko iyo byajakuye yinywera n'inzoga. Bitewe n'akazi kenshi yirirwamo, kwanika filime, kujya kuri senti, director n'ibindi byose, film hacking, ikintu kijyana na film hacking ngacyumva kubi kuko ushobora kumukinira nabi. Niho umuntu wa mbere muri iki gihugu cy'u Rwanda ukoresha filime ndetse kuri seti ngo bigatinda ashobora kugusubizamo n'inshuro nk'icumi utaragitinga neza. Yewe video uzazirebe ziba zisa neza kandi ziba zimeze nk'iziteguye. Ushobora kwibaza impamvu akora filime yerekeje mu ntara cyangwa ashira mu muco nyarwanda. Seburikoko cyangwa se Garasiyani ayakoze filime bita Showadiru. Iyi filime nuko yaje kuzamo amahane. Muri filime zose yakoze, iyi Showadiru ntabwo yigize muhira. Ushobora kwibaza ngo byatewe n'iki? Yewe iyi filime yajemo indururu nyinshi cyane. Ushobora kuba ku isoko yarakunzwe cyane, ariko nubwo yakunzwe ariko niyo filime yaje kurangwamo amahane menshi cyane, gutongana ndetse no kutumvikana hamwe n'abakinnyi. Yewe ariko abakire batatu bose ntabwo bakora filime ngo bivemo. Nari babwiye mu biganiro natambutse bitaha ko filime y'abakire nta mukire ukenera umukire, ahubwo umukire akenera umukene kugira ngo amwungure ubumenyi. Sabi bamenya aha bose bari muri iyi filime, aribo batitireri, aribo bayiyoboye, ariko byaranze. Ushobora kwibaza impamvu byanze. Yewe ni ibibazo gusa kuko umwe yaravugaga ngo rimwe, undi akavuga kabiri, undi akavuga gatatu. Iyo mibare yo bajyaga kuyihuza mu kugabana iyo mibare ngo ive mu mubare umwe byarangaga. Ushobora kwibaza ngo niki bapfuye, ariko iyi filime nubwo yahagaze ku isoko kandi mu gihe gitoya irongera igaruke. Higeze kwitambikamo umukobwa avuga ko izina rye ryitwa Showadiru ari irye.
wigeze kumubonaho, ushobora kuba utaramubonye ariko umukobwa yaragaragaye avuga ko izina Shwadiru baryibye uwo mukobwa. Uyu mukobwa yakomeje kubegera ababwira ko niba batamuha amafaranga iri zina araribaregera bakarihanagura kuri channel. Seburikoko nk'umuntu mukuru yarebye imbere aravuga ati akwigira amanagure video zanjye. Uyu mukobwa reka tugende twumvikane. Bakimara kumvikana uyu mukobwa bamuhaye amafaranga yifuzaga. Uyu mukobwa ntabwo yongeye kujujura. Iyi filime nayo yabaye ihagazeho gatoya, kenshi na kenshi niyo mpamvu mwabonaga itajyaga ikunda kugaragara, kandi iriya channel igomba kuba ikomeza ho Shwadiru, ariko iminsi mike bakaba bari gutegura uburyo iyi filime ngo yagaruka ku ruhando, kuko iriya filime yari yatekerejweho cyane, ahubwo nuko uyu mwana w'umukene w'umukobwa ari we wabitambitse. Ariko murabizi yuko iyo ubaye umusitari ntihabura akagukoma, kandi kaba gashaka kurya kutwo umajije kugwiza, aribyo twita amafaranga, mani, amadolari. Saa byagarukiye gusa kuko Nsabi yahise agira umujinya aravuga ati nta gukorera mu kavuyo witeza abana nk'aba ngaba. Bakimara kumuha amafaranga cyabaza aba bakinnyi babiri bamenya na Nsabi bose, dore bo ko nabo bafite amafaranga menshi cyane, bavuze ko uyu mukobwa ntamara guhabwa amafaranga yashakaga bagomba guhita bamuvaho, ndetse bakajya banamwimura mu mujyi wa Kigali bakamujyana mu cyaro, kuko buri gihe yajya batesha umutwe, kuko buri munsi ngo yajya yifuza amafaranga. Ushobora kwibaza niba ibintu bizahira ba Seburikoko, kuko iyi filime irakunzwe cyane. Ushobora kuyikunda cyangwa nk'abanyikunda, ndibizera ko muri mwe nta muntu yanga, ariko iyi filime yaba yari ikoze neza ndetse yari iteguye neza. Benshi mu bantu bakurakomeza kwibaza niba Seburikoko mu ruhando ndetse azakomeza kubaho gucya ubuzima bwe bwose. Seburikoko afite umuntu akunda, ariko aba yirinda kuba yamugaragaza. Mwese murabizi ko umusitari ntabwo aba agomba kugaragaza uruhande arimo. Kimwe nanjye nintangira kwigaragaza bizabatungura, kuko ntabwo nzigera mbereka urubavu rwanjye indamuka ndugize, kuko ntabwo aba ari byiza. Hano aba ari mu akazi kose ntabwo kagaragaza, ndetse ngo ugaragaze ubupfu bwako cyangwa ubwiza bwako. Yewe Seburikoko n'uwo bita Bamenya nibo bantu ba mbere bagafashe, ndetse kuri sinema nyarwanda hariyo bita Bamenya, akaba ari niyo bita Papa Sava. Ndetse izi filime muri iki gihugu cy'u Rwanda nibo bantu baje basimbura bamwe bita Abanyagahene, bamwe bita Abanzovu, n'abandi bose muri muzi ba Samusuri. Abantu nibo baje barabasimbura, ndetse muri sinema nyarwanda akaba bakora cyane kuva buri munsi, kuva mu gitondo birirwa mu bintu by'amashwadiru. Shwadiru mu minsi mike nimara kugaruka hari irindi kosa rimwe ryo kuzagaragaza ryigeze kuyibamo, ariko naryo bakarihushuruza, ndetse iyi filime imaze kugera mu bice byinshi ariko yarahagaze. Nongera gushimira abo tubanye muri iki kiganiro, ndetse n'iyi nkuru ya Seburikoko uburyo ababayeho no mu rugo mwabyiboneye. Nguhaye ikaze, ndetse ku magambo ankagera muri 3 ngiye kukubwira, ndetse ameze nk'aho yagukangurira kuba wahindura ubuzima. Ndakubwiza ukuri, ushobora kuba ufite inkuru yawe iri ku mutima wabuze aho isorera. Ndagusigira nomero yanjye muri screen, ubundi umpamagare cyangwa unyandike kuri WhatsApp, ubundi inkuru yawe tuyisore tuyishire ku karubanda, kuko ngiye banyitabiri hanze kabiri, kandi naje nje ngiye kujya mbakorera umuti buri munsi. Ndabategurira video mu gitondo iraba imeze neza, nagiranye n'ikiganiro, ndetse icyo kiganiro nagiranye n'uwo mukobwa. Uwo mukobwa avuga ko mu buzima yari abayeho bwahindutse, ndetse umukobwa akaba yarigize gukoranaho na Joyeze mu kazi ko mu rugo. Nise ko mu gitondo rero isaha 2 iyi video muri zo kuyibona iki kiganiro kirambuye. Nkuko nabemereye ibintu byose ngiye kujya nkora, bimwe bizajya biza mu mashusho, ibindi bize mu nkuru zisanzwe, audio, video. Ciao, mwakoze cyane.